Agasobanuye k'urukundo k'uyu munsi tugatangiye ku mugabo uri kugenda yububa, abageze inyuma y'umukobwa ku kibuno, atangira kumusiga amarangi. Ayiwe, ibi ni ibiki? Aba aramusize amarangi, yangije asubira inyuma kigongogongo nk'uko yagiye. Hano hari couple yishimye cyane, aba agarutse ahagaze nkaho nta n'icyabaye, maze arangije ese ni couple burya? Ese couple, ese ni uko iki yasize umukunzi we amarangi? Bahamagaye umugore wa mugenzi we ati ngo vayo hano, maze bano batangira kurebana akana ko mu jisho. Uyu nguyu baba baraje bageze mu cyumba, aramubwira ati yishimiye, aramubwira ati ngo nta gihe mfite, nshaka kugira ngo ibi bintu tubikore faster faster. Undi mukobwa atangira kwikanga, aravuga ati ushatse gusobanura iki? Aramubwira ati reka nze nkwereke uko nako iki kintu gifashe ukagikubita hasi kidashobora kumeneka. Cyo rero ni nako bigoye kumenya umugabo wawe. Cyo rero we wigira ubwoba, nicyo kintu nkusabye. Cyo wowe nshaka kugira uze urebe umugabo wishakiye uburyo ki ateyemo. Bagarutse aho ngaho, nyamara twabonye asiga umugore we amarangi ku kibuno, baraza maze akireba mu kiganza cya mugenzi we hari ikintu yabonyemo ya marangi, ahita amubwira ati ese uri muzima? Uri muzima? Ibyo ni ibiki biri mu ntoki zawe? Atangira kwijijisha, avuga ati uri ushatse gusobanura iki man? Undi musore aramubwira ati ibyo ni ibiki biri mu biganza byagiye kumukubita ikintu mu mutwe? Aravuga ati bro, nta kintu nakoze. Atangira kumusobanurira, amubeshabesha, nyamara twe twabonye ko arimo kuba yamukinisha, amwereka ko arimo kumukinisha, nyamara twebwe twabonye ko ari sérieux, ko ari we waje kuba yasiga amarangi ku mugore we. Arababwira ati enjoy your drink. Amarangi baranywa, nyamara uyu mugore avuga ati ese ni ibiki biri kuba hano ko natarimo gusobanukirwa? Uyu aravuga ati aba baginga barimo kuba baducheatinga hano ngaha. Ubwo tugiye mu cyumba, ahita atangira gukorwa, nyamara bari bamuroze, anywe ikinoza kirimo uburozi. Turibaza ni ese ninde waba wamuroze? Ubwo umusore yaje kuba hano ari kwa muganga, hari umukobwa urimo kumwitaho, yaje kuba yakanguka nyuma y'uko uburozi bumuvuyemo. Kumbi ni wa mugore wa mushuti we mugenzi we. Akangukira avuga ati urimo gukora iki hano mu cyumba cyanjye? Umusore avuga ati ninde wanyweyemo imyenda? Avuga ati nese, avuga ati imyenda yanjye iri hehe? Aha ni hehe ndi? Avuga ati ni iwanjye. Avuga ati mfite kugenda. Umusore ahita yambara vuba vuba, avuga ati ngomba kugenda, bariya bantu ntabwo bancika ibintu bankoreye, kuncheatinga n'umugore wanjye ntabwo nabyemera. Avuga ati ngo ngwino hano ngire icyo nkwereka. Arangije umusore araza amwereka ikanzu, arangije aramubwira ati iyi kanzu, atekereza kure, aramubwira ati no way, no way, ntabwo nabyizera, ntabwo nabyizera ibi bintu, nizere ko urimo kumbeshya. Umukobwa aramubwira ati ni ukurerega. Turibaza ni ese ni iki yaba arimo kumubeshya? Ako kanya yahise afata telefone ye, mu kureba abona hashize igihe kinini aryamye. Umukobwa yarimo kumubwira ati umaze hano ngaha iminsi igera kuri 10 uryamye. Umusore aramubwira ati no way, no way, ntabwo byashoboka. Ese kubera iki umukobwa yakomeje kuba yita ku musore mu minsi igera kuri 10? Umusore amushimira, aramubwira ati warakoze ku bw'igihe cyawe. Umukobwa bigaragara nk'aho yakunze, maze umusore ahita avuga ati mfite kugenda. Umusore ahita agenda, maze umukobwa asigara mu gahinda, avuga ati abona ko bimubabaje, maze umusore araza yegama ku rugi, aribaza ni ese ni ibiki? Araza afungura amazi aho ngaho gatoya, bigaragara nk'aho nyine ari kwerekana ko akeneye amazi. Hari umuntu yahise ahamagara, kumbi yahamagaye wa mugore we wundi, aramubwira ati uri hehe? Ubona ko undi arimo kumuvugisha, nyamara atazi ibyo ari kumubwira, nyine adashatse kubisobanukirwa, amwereka ko nyine ameze nk'aho atamuzi, amubwira ati ese wowe ko wagiye ukansiga byagenze bite? Undi musore bitangira kumucanga, aribaza ni ese ni ibiki? Umukobwa yahise amwereka impano z'umukunzi we. Hehe ubanza disi umukobwa yari yagiye kuri date. Niba abakobwa b'iki gihe tuba dukeneye, ujya mu rukundo n'umukobwa umunsi umwe wa kabiri maze akagusiga. Ese twakize kuba twababaza abakunzi bacu? Tugaruka hano, hari umukobwa uri kwambara, ubona ko ashaka nko kugira umuntu yereka atera irari, kumbi ni ba bandi baduca inyuma bacu. Yo byarangiye babanye, maze igisore gitangira kuzana irari ku mukobwa, maze n'igikobwa kirategaye, batangira kuba basomana, batangira gusomana bakiri aho ngaho. Kumbi muri televiziyo hari umuntu uri kubakamera. Ibi bintu birashoboka ko n'umuntu ari gukamera muri televiziyo, ari kuvuga ati ibintu byose muri gukora mumenye ko bigiye kuba byabarangiraho. Batangira kugira ubwoba, bavuga ati ese ni ibiki turimo gukora? Bafite ubwoba cyane, arababwira ati. Mwe mwese uko muri babiri, ibyanyu bigiye kuba byabarangiye. Umukobwa aramubwira ati: "Wowe urinde utubwira gutyo?" Umukobwa agwa mu kantu, yibaza ni: "Ese ninde muntu utangiye kuba watwinjira?" Uyu nguyu we ntabwo yari yabyitaye, ibyo ntabwo bimureba. Maze umukobwa araza, aracakaza, afata phone. Ako kanya gato uyu muntu agiye guhamagara, aba yohereje voice note umugabo we, amubwira ati: "Ese iyi kamera yawe ni ukubera iki irimo kuba yikoresha?" Ubona ko nyine arimo kuba yamuvugisha, nyamara undi we byamubangamiye, avuga ati: "Ese wowe?" Ubona ko byamubangamiye. Nyamara uyu muntu yaba ari nde uje kuba yabatera ubwoba kuri televiziyo yabo, aho amashusho anyura? Kumbe hari undi wahise uza. Uwo nta wundi wahise uza, ni umugabo we. Kumbe ni ya couple babateze umutego, babateze umutego, barabafashe, babafata icyarimwe. Ha guys, ni ibintu byiza cyane kubona umugore wawe ugucheatinga, ukaza kuba wamenya umuntu, umugore w'uwo muntu baryamana umunsi ku wundi, batuma mu miryango yanyu igenda ibaho nabi. Ubona ko isoni ryabishe, bavuga ati: "Mutubabarire." Maze abandi bo bigaragare ko nabo bari babyishimiye. Dore debasha za nkundo z'iki gihe. Umukobwa atangira kumubwira ati: "Nari nkukumva." Ibona ko ari kumwiyobereshwa. Umusore aramubwira ati: "Warangije se? Nta kindi kintu ukeneye kuvuga?" Ahubwo ati: "Narabamenye, narakumenye. Icya mbere cyo mfite ibimenyetso bigushinja, mfite ibimenyetso bitandukanye byinshi cyane ko uncheatinga. Cyo rero nakubwira ko impapuro za divorce nshaka kuzisinyaho." Kuko mbere yari yamweretse ko ashaka kuba yatandukana nawe, ahita amubwira ati: "Impapuro za divorce ngizi, ushaka kuzisinyaho." Maze n'undi ahita amubwira ati: "Nanjye nshaka ko dutandukana." Ubona ku couple zose zigiye kuba zatutandukanira icyarimwe kubera gucheatingana. Yo disi, ni ibintu bishimishije ku ruhande rumwe, binababaje. Aka ni agasobanuye kacu k'urukundo. Ari ubwa mbere ugeze hano, nakwibutsa gukanda ku buto subscribe. Nkubwira ngo mujye mukunda urukundo rwa nyarwo rutarimo ibinyoma, kandi mwirinde guca inyuma abagabo banyu umunsi ku wundi.